Nongere nsabe abateraniye hano ko twahaguruka tukakira nyakubahwa Perezida wa Repubulika, tumwakirana urugwiro nk'uko nabivuze, amashyi y'urufaya rwose, dukeye cyane cyane mwa bantu mwe. Ikaze, komeze. Igira ibyo yihariye mu buryo bw'ubuhinzi, nuko duteraniye ahangaha uyu mugoroba, buri muhinga ugenda ugira icyo wihariye. Iringara mubanza ngo atomwa ye areka nanjye nkagira icyo nkurikiza hose aho. Murakoze cyane, mwamuhaye amashyi. Nyakubahwa Perezida, uyu mugoroba biragenda bisa n'ibi, umugani wa abantu ngo turava mu bwiza tujya mu bundi. Young professionals ni ingeri zitandukanye. Reka mpurubuga Ndahiro David, murakoze. Yes, thank you. Ariko rero numvishije bakoma mu mashyi Young Professionals. Ubuso wababwira gukoma mu mashyi nayakoma cyane kandi mushobora noneho kuyakoma kurushaho uko mwakomye mbere. Okay, thank you. Ndashimira abantu bateguye uyu munsi. Hari icyo binyibutsa, kera urubyiruko rwajyaga ruhura ahantu bakaganira bagatarama, ibitaramo burya byari bitandukanye nk'ibi bya kera, bagahura bakabyina izi ndirimbo ibyishimo bitandukanye. And this shows me that uwo muco it is still there. Another thing is that ndabona ibi bitandukanye cyane urubyiruko rwubaka igihugu umuntu ararubona koko. Abantu mu bihe byashize
And I think you know that history very well. Nyakubahwa Perezida wa Repubulika uyu ni umwihariko w'ingarama za Karisimbi na Bisoke naho bafite ibyo baduhishe se kubitsinda Big applause from Ndahiro David please. Umusore witwa Ndahiro David amashyi rwose Sabe Masamba Masamba intore aragaruka Ndahiro David turi kumwe nawe cyane nawe ni young professional yiga kuri Indilac Nsabe Masamba intore amashyi menshi kuri Masamba intore is going to perform a song a cappella. Amazi cyo kunywa umuntu wese uko yumva kandi byaryoshye akanyamuneza Pepa smiling I can see others outside there. I think also they enjoyed. Did you enjoy with us? Yeah? And I thank those people who call at the first year. Huh? Mu bitaramo rero abantu bari bamaze kuvugira aha ngaha batubwiraga ibyo bagezeho yes byiza ko abantu bagaragaza can I call it feelings and jaba bivuga gaho narinda hariya abantu batangiye bari baraba jardinier but now n'abandi bantu kandi bafasha abandi bantu utangira ufashwa nawe ugatangira gufasha it's good